Niko barezwe, niyo mashereka bonse. Ntushobora kugira ngo ufate umwana w'imbwa umuhindure umwana w'inka. Bamaze imyaka 400 ari imbwa. Njyewe ndabivuga simbitinya, murabyumva. Iyo umuntu wamuhaye ubutegetsi, umubirigi agaha umutegetsi, umuteruzi w'ikibindi w'umugaragu, akamugira umuntu, résultat ni ziriya. Njyewe ndabivuga rwose nemye, sindya iminwa. Ikindi, guhangana, mpora mbivuga buri munsi, bazaze turahari, twarabyaye, dufite abana, abasore beza b'ibigango, bazongere. Genda bibabwiye, kandi nzi ko benshi muriho munyumva, mwumviza mu bijyane, muzaze, tuzabereka abana banyoye amata imyaka 30 uko bambara. Murabyumva neza, mwangegera mwe muri aho ngaho muriho mwumva. Erega ndababona, ndababona, ndabazi. Nimugende mubwire bene wanyu, muzajye mumokera hanze nk'imbwa ziziritse.